Babonye imyenda bibye, ataribo bayibye. Ntabwo yagenda gutya ntamukubise. Bariya baje, baje, baje. Bibye iki se ko nta n'igihanga ndi kubona? Oya, mumusharike. Arayibahaye none atangiye kuvuga ngo telefone aragufunze. Oya. Uyihaye uyihaye bene wanjye yaba atacyakira. Ese kweki wirukanse? Yego, natwe agurisha amafaranga. N'inkweto z'abandi wajyanye. Ariko turamubazaniye. Ntaza kumbwira. Ushobora guhita umwicira mu maboko. Hari ibintu yashyize. Ya telefone ashobora kuba yaheze ba batipe bahise bayitwara, bahise bavuga ngo baramufashe, reka twigende. Ayihereje abandi batipe barirukanse. None se ngo ni ibyi? Ahubwo iyo telefone ushobora gusanga Ikibazo wibye cya gipangu gisimbutsemo. Rega hano ntabwo wavuga ngo uriyibye urirukanse, byo ni ibintu biba biri raze. Hano hari ruriya ruzitiro baruzitiye. Wogishinge twakizanye. Oh, yari afite telefone arihereje bagenzi be bariyira ino remwa. Mugifate. Ugifata yenda base. Cyajya muri Kihuye n'abanyandoga gisubira. Oya je. Abanyandoga bari hejuru batanu. Hakurya se bazina. Hey. Bari bakigeretseho. Reka je. Bari batatu. Mutose sibo biga. Bari batangiye guhirika Habimana nk'uko Bari bagiye ngo kudukubita. Reka je. Ubwa mbere wibye. Wari uje gukoramo iki mwari? Sigaho mwana. Senga. Senga. Sigaho sigaho. Gusa ariko utamufasha ntitwamukubise. Senga. Oya senga. Utamufasha ntitwamukubise. Utamufasha ntitwamukubise wamwihoreye. Reka bamutware. Aracunga arahengereza mu muryango wo hirya. Uzamukubise bagafunga wowe. Oya reka abanyaroga banyamaguru. Bene nuko ngo nagaruka hasi. Nakwenda kuzana. Na nari nari kugenda nkamuzana. Reka bamutware, reka bamutware. Bahamagara imodoka umujyane. Bahamagare. Bahamagare baze bamutware bamutwana. Ibindi ngo bisabye ukahita bisehereza telefone bitabyuka ngo bamufashe cyangwa twigende. Undi bari batatu. Bari baje kuturwanya. Basanga turi benshi. Bamaze ko wiruka gake batahindura uturiru. Iyo utiruka. Iyo utiruka. Ese hari arugiye gusura. Hari umuntu muziranye mbona. Urugiye gusura telefone wowe. Dore n'imyenda ntari hepfo mwahiye. Wasera n'ibyo naho bahiye imyenda. Reka bamutwara sha. We muri kubyigana mujya muva muzana nanjye mujya mwakajya. Ashatse gucubiramo neza muri cya gishanga. Iyo yinjiramo ugahita ubona ko yanyuzwa. Umwana aba nabi Nyamirambo, agiye gutsinda n'abina. Kwande n'ubundi ejo bundi barahibye niba ari kwa kunze. Ejo bundi nanone bari bayivana. Yagora imodoka y'ameza. None rero umunyeshuri ni umunyeshuri. Ntabwo ari umunyeshuri ni Mariya. Uwo mwana ni uwo mu bakire we. Ntabwo mureba. Urabona ukuntu akeye. Bari batatu. Ukuntu Ntabwo nkwiye kucyanga. Ifata mu gatwikira. Ayiwe, abakobwa beza ukuntu bari mu kugitekereza neza. Mbega ikibuno! Bari bagiye kumutwaka maze nuko babonye n'abandi baje. Bari batatu. Reba nk'umujura nigende. Kandi bari benshi bafashe uyu nguyu, abandi barabacira. Iyo amanutsemo Baze yuko ari maze abantu baje ari ishena. Urumva uyu nguyu yarasigaye kubarabura kuko nta muntu yarebaga hanze, ateruzaho ibikapu dupakiye kwa kuko bagenda bahetse. Kabitaba mwana ngo baragusaba. Ndaje. Kandi ubu peti ni ubw'inyamirambo. Ubwo hano mu biryo. Ariko ntabwo dufite ibyangombwa imyenda sha. Abantu b'igihe baritonda, ubundi nk'ibakubita Kari ku muhanda. kabuno bakagashyushya. Ariko bimwe by'abana batora. Abo mu Buhinde. Usaba abantu imyenda. Urukanye ibigore kimwe basaba. Bajya gusaba toni. Baza gusaba kwemera. Uza kugona nawe. Vugisha ukuri, vugisha ukuri. Uze ko Bya telefone ari kwegera uti. By'ibiboko hari. Mubwire ko za gahunda ziri bucemo amvugisha ejo nka saa sita. Ariko Imana wari wicaye. Nka saa sita. Nka saa sita. Kandi hategereje nanjye ntabwo Yo, biracamo. Tina iyi minota 15 ya produce ukuntu haba hahiye, uzi ko mufashe yirukanka bakanamuzana hariya hakurya. Jadon maze abashaka gutegeka ari kuvuga ngo ataye ngo projet ngo yigira inyuma ngo y'ibisambo. Oya turakora n'ubundi, ariko nanjye se iyi minota 15 ya produce ikarebwa byaba ari umuriro do. Kanjye kwirindira kamera. Genda umubwire ataraje mwana, ahubwo babe bitegura nze tujya ducana dukora. Bwira ataraje nta kantu. Aza kumbwira nta kibazo. Ari buraza kumbwira. Ari kwifatira content. Buraza kumbwira ntari. Umugabo mwana. Aza kumbwira. Baza kumbwira nta kibazo. Baza kumbwira nta kibazo. Amafaranga y'igihe.